turashima Imana yamukijije kanseri. Ese mwayishimira? Umunsi yari hano yaranganije arambwira ati ndihebye, mfite umutima ubabaye n'ubwoba bwinshi ko iyi kanseri ishobora kunyica. Ndamubwira nti ntabwo azapfa, iyi ndwara igomba kurangirira hano, nta no kurira indege. Turashima Imana ni muzima, ni ukuri yaramukijije. Abaganga bamuhaye ibisubizo baramubwira ati uri normali itaye, uri muzima. Turayishimira. Reka komera umutima bivuge, reka komera umutima bivuge. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mushumba arakoze. Sinzi n'amagambo nabona nabivugamo. Nari mperutse ahangaha nyifite, ariko ntabwo nari nyimaranye igihe. Mushumba aransengera arambwira ati nusubira kwa muganga bazakubwira ko nta kibazo ufite. Ntabwo rero numva nabona ukuntu mbivuga, ariko Imana yacu irakora. Nimuhumure, dufite Imana. Ibibazo ni byinshi, bitugenza ni byinshi, bituzunguza ni byinshi, ibyo duhura nabyo ni byinshi, ariko umuntu wamenye Imana wese uri hano, Imana nta kintu na kimwe idashobora, kandi n'ibindi zabishobora. Warekura marayika ukajya gufata iki? Kw'abagabo bari hanze atari abo kwizerwa ngo bafate, kw'abagore bari hanze atari abo kwizerwa ngo bari bufata, kw'abakobwa bari hanze atari abo kwizerwa ngo bari bo dufata dukomeze, urarekura marayika w'Imana ufata iki? Kuko ntukwiriye kuba icyo abantu bavuga, ukwiriye kuba icyo wizera. Icyo wizera wemera nicyo ukwiriye kuba cyo. Komera Imana yawe amashyi mu izina rya Yesu. 42:42. Bibiliya ivuga ngo Abisirayeli imyaka bamaze mu rusuko rwabo ni imyaka 430. Aburahamu yabwiwe ingahe? 400. Ariko harenzeho 30. Kubera ikirenze baracecetse. Bacecetse imyaka irashyika. Imana igiye kureba isanga baracecetse, irabihorera. Iyo Imana iguhaye isezerano ukaba mu bihe byo guceceka, ntusenge. Imana iza kuvizita, visiti supervisor iza kureba uyu muntu aracyahari cyangwa yibereye mu bindi. Iyo uri mu bindi ucecetse utabwira Imana, irakomeza. Ni Imana igendera ku ruziga circle, irazunguruka ikajya kwa Janine kwa Marigarita ikabikwihoreye. Kuko ugize ute, uracecetse. Igihe uzakangukira rero, iyo utabaje uratabarwa. Nicyo gituma Yeremiya yabwiye ngo ntabaza, ndagutabaza, ndagutabarwa. Ni ihame. Iyo udatabaje mu mahame yo gutabarwa, ntutabarwa. Kugira ngo habeho gutabarwa, nuko habaho gutabaza. Ntiwatabarwa utatabaje. Inkongi, muzarebe hano amategeko y'abazimya inkongi. Bajya kuzimya inkongi aho babataba. Mwari mwabona bagiye ku rugo rw'umuntu rutatabaje ngo tuje kuzimya inkongi? Yabahindura abasaza akavuga ati hano sari inkongi ihari. Ariko bafite nimero uhamagara, iyi nzu yawe ifashwe n'iki? Imodoka kizimyamwoto izira mu kirere ije kureba aho umuriro wagize gute. Ni gute utura mu muriro ntuhamagara Imana izimya umuriro? Ni gute utura mu bibazo bikomeye biremerereye urugo rwawe, biremerereye ubuzima bwawe, ntutabaza Imana nkakizimya mwoto? Ni gute? Ni gute waba mu buzima udashaka, utifuza, utahamagaye, utigeze ushaka, ukisanga uburimo bukakubabaza, bukakuriza amarira, bukakuraza ijoro, warangiza ukarambya ugatimaza? Ntutabaze. Ntabaza, ntagutabaza. Ibyo biri kereri. Bibiliya ivuga iki se? Abisirayeli baraceceka. Baceceka imyaka 30 baraceceka. Muzasome kuva 2 ku murongo wa 23.
haza umugabo Imana yohereje ngo bankubitire ubakosoro babwire ko imyaka arangiye ngo himu umwami utazinde Yosef arabakubita arabababaza bashyira ku buretwa bashyira ku bucakara barasama bati yewe Yosef wezu kureba ibyo turi gukorerwa ukabyarawe Yosef uso mugabo none wimye hano ari kudukubita ari kutugirira nabi ngo bavuze induru ngo kugeza ubw'induru icecetse baraniha ngo Imana yumva umuniho yibuka isezerano yagiranye na Burahamu na Isaka na Yakobo ngo Imana ireba Abisirayeli imenye uko bagize ute bameze iriruka ijya kureba Mose iramubwira ngo numvishe gutaka ku bwoko bwanjye batakishwa n'uburetwa bwa Farawo genda nonaha jayo ubabwire ngo ndi Imana ya Burahamu na Isaka na Isirayeli ndi Imana y'amasezerano ndi Imana yibuka ibyo navuze ubabwire ngo igihe cyabo cyageze bagomba kuva he mu buretwa bakava muri Egiputa bakajya ikanani iyo baceceka byari kugenda gute hari igihe Imana idukanguza ibitugerageza gashaka ikintu kigukangura wari umaze iminsi uri kwirira winywera urara heza urya soka visite bu hari igihe tuba tunezerewe we gusenga bitari ibya mbere batige nasenge nanjye ndaje nk'umwe we narasenze ntabwo bavuga ngo narasenze basengu umuntu wirata ngo yarasenze uyu munsi ari marakora iki nta munsi tuzirata ngo twa tugomba gusenga tugomba kubaho turi amasengesho tugomba kubaho ubuzima busenga nzahora senga ku manywa nzasenga nijoro nzasenga umva nzasenga ndagenda nzasenga ubuzima bwanjye ni amasengesho ibinjyana n'ibintwara n'ibindekura nzasenga mvuye mu kazi nzasenga ngeze mu nzu nzasenga ninganguka nzasenga nimbyuka nzasenga ninjya ku meza nzasenga nisohoka nzasenga ubuzima bwacu ni amasengesho ntibihinduka Amen. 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 Reka mvuge ibi bintu nirekereraho. Ngo baratatse Imana irabumva disi. Uzi ikosa ryo guceceka. Nonaha ngiye gusengera abantu mukanya. Ikirababwira ko gusenga kuvuga bikora. Hari bamwe bavamwe abadayimoni kuko mvuze. Naceceka bakabagu mama. Umva nukuri nivuga ngo sohoka daimoni igira gute iragenda ejo bundi kwa gatatu wa mubyeyi wari wicaye hari yarafite ikibyimba kibyimbaganye ntari navuga gukira kwindwara ikibyimba arakigifite murabyumva neza ariko kuko ijwi ryanjye daimoni irarizi iyo rivuze hagomba kuba icyo ndi kuvuga muranyumva neza iyo umuntu ari kuvuga ntihabaho ikindi icyo uvuga kibaho mwisi umuka kiraremwa kikaba iyo kibaye ubona ibimenyetso by'uko cyabaye kuko wabivuze naravuze ngo nonaha indwara ziri mu bantu nizisoke nge bivuga ikibyimba gitangira kugenda acyumva ayahagaze anapfukamana yaje hano none uyu munsi yagarutse wa wundi washimaga apfukamyana naraza aha apfukamana aravuze ati dore ikibyimba nari mfite cyagize gute cyagiye undi wa gatatu washize muri bwa mudamu wari wicaye aho ngaho inyuma ya mama pasiteri namuhanuriye ndi hano ndamubwira ni dore ufite kanseri y'ibere icyo kibyimba kirimo kigutwika umuriro uyu mwanya Imana iravuze ngo kanseri irarangiye iragiye irasohotse fini termine ibyo ndi kuvuga byarako kanya ikibyimba kigenda ubwo abyimbuka ubwo mwaramubonye asarira hano kuri kamera ari gushima avuga ati dore nimukore no kwibere dore nirizima icyari kibyimba cyagize gute ibyo bisaba kuvuga hatabayeho kuvuga ntibiba ntibyijyana ntabwo nakinjira gusanga presence yange irabikora no umubyimba wanjye ni kimwe ijwi ryanjye ni kindi umubyimba wawe ni kimwe ijwi ryawe ririhariye nicyo gituma authority bakururimi itegeko dukoresha ribakururimi iyo tutavuze imana ndikora iyo tuvuze imana irakora none turavuga iyi saa turavuga isaha iribuze turavuga mu masengesho turavuga none turavuga turakoresha ururimi rwacu ninde wanyakira akavuga ngo amen bwana asifiwe
iminsi yashize nari ndimo sengera umuntu icyo gihe yari afite ikibazo cyo kuba umuntu uhengama uhengama ndi imbere ye imana iranyihorera numva nanjye nkozwe n'isoni sibwo umuntu uhengamye mpari ntari ubugarure nkajya nkozaho ibiganza mbona ntuhengamutse ndavana imana niruke sesere sezere batabizi mvuge ngo ngiye kuri toilette ngende ubwo imana iranyihorera ndavana ntangiye kwirwanaho daimon uteza guhenga mu munwa uteza guhekenya amenyo uteza kurya ururimi ndavuze nona soka umuntu utangira kugaruka nkureba umuntu utangira kugaruka nkureba umuntu uri kugaruka imana irambira ngo iyo utavuga yari kuguma gutya cyacyari guhinduka kuvuga kuvuga birarema kuvuga bihindura ibintu kuvuga gusa kuvuga ongera ukorere kuri uwo muntu ngo kuvuga Bwana sifiwe kimwe satana akoresha kugira ngo yice ubuzima bw'abizera nuko bateza ibibazo bituma bajya muri silansiye baceceke kuko niduceceka imana nayo iraceceka batunigiraho badusanze sasa ndavuga we iya haleluya haleluya ndavuga none ndakangara mu ijwi ry'ubuhanuzi ndakangara umwuka umaze iminsi waragucecekesheje turawukangara uwo ndamusengera arakira muzasoma ibyakozwe n'intumwa gatatu Petero na Yohana bakiza ikiremo cyari ku irembo ryitwa ryiza barakibwiye ngo izahabu ni feza ntabyo tugize gute ariko icyo dufite turakiguha haguruka mu izina ryande bakivugishije amagambo ngo cyangwa guhaguruka Petero arakireba ati areske haguruka we yes niko yakoresheje bwa mbere yakoresheje ijwi bwa kabiri aragihagurutse icyo bari gukoresha niki barakoresha ijwi umwami yabahaye kitegeko kabiri icyanga barashyiraho amaboko mva mbabwira amakuru none hari ikintu kiremera kubwa imbaraga z'Imana n'ururimi rwanjye n'ururimi rwawe kiraba haleluya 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 kiraba kuko ntabwo dusenga nk'abantu bakina ntabwo ibidukora ari formalite nta nubwo ari bizavangwa ni discours no iyo dusenga mu isi y'umwuka tugasenga habaho ikintu bibiliya iravuga ngo amagambo y'abakiranutsi ararema iyo bavuze kurema baba baremesheje n'ikitari gihari kikagira gute kikaremwa ikosa rero ni uguceceka ukanyurwa n'ibintu bitaka kunyuze ukabiryamana ukabibyukana ukabigenderaho amagambo mabi bakubwiye ukayagendana no ijambo rivuguruzwa n'irindi ijwi rivuguruzwa n'irindi ijambo rivuguruzwa n'irindi ijwi rivuguruzwa iyo umuntu akuvumisha ururimi ukuvumura agomba gukoresha ururimi iyo umuntu akuvuze amagambo mabi ntacyo uzamara uzapfurimbwa uzapfura inzererezi uzapfa gutya uzapfuta byaye uzapfuta rongowe uzapfuta shatse uzapfuta kize hindura hindura nzakira nzabyara nzororoka nzakwira nzakomera nzagera kure nza ubyature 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 nukomeza ubyatura uzababyo kuko nukwiriye kuba icyo abantu bavuga ukwiriye kuba icyo wizera icyo wizera wemera nicyo kwiriye kubacyo komera imana yawe amashyi mu izina rya Yesu amen amen bibiliya yatubwiye iki bibiliya yatubwiye ngo Yesu yatanze ingero ebyiri aravuga ngo mu mudugudu umwe harimo abagabo babiri umwe ari inshuti y'undi ariruka arabwira ati kandi mu mudugudu harimo umuntu ajya kureba inshuti yarayibwira ati inshuti yanjye byuka umbe imitima itatu kuko ngize abashyitsi bagira gute basuye bandunguye umva icyo ari kwigisha umva icyo ari kwigisha kandi yabwiraga intumwa apana abakristo bose intumwa nizo yari ari kwigisha ageze yarakomanga dondori urinde ati ndi inshuti yanjye edi inshuti urashaka iki ati umva ndunguye n'abashyitsi baraje kandi nkeneye imitima ingahe itatu ndashaka uyimenza imana irabashyitsa aramubwira ati naryamye madamu yaryamye n'abana baryamye ntibishoboka
aravuga ngo nubwo atayimwereye ko bari inshuti kuko amutitirije arabyuka yimuhe kuko agize gute arabyuka umva konkirizi musabe muzahabwa mushake mukomange nta gusaba nta gukomanga nta gushaka ayo ni amahame ayo ni amahame ibyo yarari kubigisha arabwira ati nubwo turi kumwe umunsi muzareka gusenga tutari kumwe muzabaho nk'abandi bose muzabaho ubuzima nk'ubw'abandi bose nubwo turi kumwe ndi umwami nkora ibitangaza nimuceceka ntimukomangira ijuru rizabakingirana nubwo muri abana b'ubwami nimudashaka imana ntimuzayibona bibiliya iravuga ngo nkunda bankunda kandi abanshakana umwete ni bo abanshakana ako kantu umwete gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye kunda bankunda ariko abanshakana umwete ni bo ako kandi imana ikihariye nuceceka izaceceka nuvuga iraje ivuge nuhaguruka irahagarara iyo wicaye iricara iyo urambije irambya kabiri kuko niwe wiyikeneye wowe ukeneye imana kuruta uko utekereza ko igukeneye ninjye ukeneye imana ningera kuri iyo very bank ayumva neza ko ari njye ukeneye imana ndaza kuva mu bunebwe no mu bitotsi no kurangara nshaka imana bigishoboka kibonwa nyamba zikiri bugufi niba ari n'umunyabya areka ibyaha bye yiteguye kumugirira imbabazi ariko wiceceka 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 baragutwarira umugabo bakagutwarira umugore bakagutwarira abana baragutwarira ibikoresho igihe cyose urarwana n'umwuka ugutwara ibintu warangiza ukaryama herega mufite imyuka ibatwarira ibintu ibyawe barabitwaye inshuti barayitwara hari abakobwa bafite inshuti bahora bashimuti yigize ngo ivuge ngo ayiravi bayitwara ubwo yavanga ikundi bakayishimuta nk'uko igisiga gishimuta inkoko urumva waba muri ubwo buzima ugaceceka akazi utari wagakora kabiri bagatwara ureba ugaceceka igihe ugize ngo ubone umugisha bakuzamure ukuboko kukumanura kuvuka uwo munsi ugaceceka Dawidi yaravuze ngo mana we tuceceke subiramo imana yawe tuceceke kuko nawe wanze guceceka imana tuceceke aho hantu tuceceke mu rugo rwawe tuceceke mu kazi tuceceke aho hantu hakugoye tuceceke uwo mutwaro ukuremerere mana we tuceceke izo ntambara uri kurwana mana tuceceke wongere usubiremo ngo mana tuceceke amen Amen. Amen. Icyo ni kindi Imana yambwiye iyo message numvaga nshaka kuyivugaho cyane. Ariko ndashaka kukubwira ngo wiceceka. Ariko hari ikintu cyantangaje. Umuntu akwemereye amafaranga byihagaritse utazi uko byihagaritse ugaceceka. Kuki seriya abonye ururimi yakwemerera? Kuki seriya kubwiye ko azabikora? Aracecetse nawe uracecetse. No. Bibiliya iravuga ngo iby'abakiranutsi ntibizatwarwa gutyo keretse nibarangara. Ariko iby'abakiranutsi bemererwa. Imana ibikura mu maboko niyo yabara y'abanyabyaha ibikujemo imbaraga zikomeye. Nashaka bari umunyabyaha wakwemereye iki nashaka bari umukiranutsi wabikwemereye none ikiganza cyacecetse cyanze kurambuka ndasenze mu izina rya kirambuke kiguhereze ibyo cyakwemereye amen iyo umuntu avuze ikintu ngo nzagukorera ibi biba bibaye promise ni wowe usigara na taska yo gusenga kugira ngo umwuka atamutera ugashiduka rega ibyo yemeye atabikoze hari imyuka itera abantu yari yakubonye aragukunda arakwishimira akwemerera ibintu kubigukorera mutandukanye umwuka wa shitani myuka mibi ati ibyo wavuze hoye ceceko tiwongere wicecekere we acunze ko nawe uceceka bikarangirira none rero nduceceke haganyura ibyahagamye haganyura ibyo wemerewe utahawe haganyura subiramo ngo guhaganyura erega ni amahame muri buka Danieli ari masenga yarasenze no stop aravuga ngo mana we ntabwo ndava ku mavi ntari nasubizwa munsi wa mbere wa kabiri wa gatatu irindwi cumi n'ine makumyabiri n'umwe abonye igisubizo ashimira imana
ariko atari yasubizwa yagumye he ku mafi. Ariko twebwe turi mu ntege nge zitubwira ngo nitwicarire, ubwo yabivuze no kubikora izagira gute? Ni kinyoma. Turi kora ko ndi pasteri w'itorero, Imana ntizaza ngo iriyobore ndahari ntagizemo uruhare. Nibigomba kuba nibyo nateguye igashyigikira gusa, igashyiramo faveur, igashyiramo kuboko kwayo, ariko ntizitegurira ngo yikorere. Iransaba ngo ubwenge bwanjye nibube tayari, ibintu ntekereza mza publiki maze Imana igaragarire mu byo nateguye. Ntabwo Imana ikora by robot, no, ikora mu bitekerezo, mu bwonko ubukangutse, buri maso budasinziriye. Ongera ukangura umutima wawe, ongera ukangura ibitekerezo byawe, akanwa kawe kongere gasenge, ururimi rwawe rwongere rusenge. Amen. Amen. Iyo ducecetse hari ingaruka mbi, hari ibyaha bitwinjirira. Buriya kenshi wacecetse ibyaha birakomanga, ariko iyo uhagurutse ugasenga hari ibyishwiragiza bikitwara. Amen. Hari ibintu byari bimaze kukwiyomekaho nka spaguru, none turagutandukanya nabyo. Mwagomba gutandukana nabyo mwiza. Vangwa asanda atandukana nabyo mu izina rya Yesu. Amen. Hallelujah. Hari inshuti mbi zakwiyometseho zinyarya, zikonka zirasa nizonka amaraso yawe. Imana izikwamurureho mu izina ryande rya Yesu. Uko ari inshuti z'urukerereza, subiramo ngo z'urukerereza, kandi zidukerereza kubona ibyo Imana yavuganye natwe. Izo nshuti Imana izikwamurureho, izikwamurureho. Nyakira uvuge ngo amen. Haleluya. Umva rero igisubizo Imana iduha. Tugomba gucece kutari wabona ibyo Imana yakwemereye. Nikiri ijambo rivuga, iyi nshuti ititirije inshuti mugenzi wayo, ibyukijwe nuko agize ute ayititirije. Ibanga nugu titiriza, wivaho, wirekura. Fata ube smart, nakube harya mu gitango cye sumaku, basumaku uvuge ngo ma. Yakobo yabonye marayika aravuga ati, marayi nakumenye uri marayika w'Imana. Aramuryamaho barakirana, n'indi uri hasi n'indi uri hejuru barabirindukana. Aravuga ati singurekura, ngo akora ku mutsi w'inyonga yitako urareguka, aracumbagira ati singurekura, utambaye iki umugisha. Ngo bagere mu gitondo saa 11 aramubaza ngo yewe wa mugabo wandekuye nkagenda ko bukeye, aramubwira ati ngewe sinakurekura, utambaye iki. Aramubaza ngo witwa nda? Ati nitwa Yakobo. Ati ntuzongera kwitwa Yakobo ukundi, uiswe Isiraheli kuko wakiranije Imana n'abantu. Kuva Musa ahindurirwa izina ahinduka Isiraheli, ngaho Isiraheli ikomoka. Nubwo tujyeho tukajya mu ndege tukurira indege ngo tujye muri Isiraheli, amavuta ya Isiraheli, ubutaka bwa Isiraheli, amazi ya Isiraheli, ibyo byose dufata byavuye ku mugabo umwe wafashe marayika ntiyamure. Warekura marayika ukajya gufata iki? Kw'abagabo bari hanze atarabo kwizerwa ngo bafate, kw'abagore bari hanze atarabo kwizerwa ngo bari bufata, kw'abakobwa bari hanze atarabo kwizerwa ngo bari bo dufata dukomeze, urarekura marayika w'Imana ufata iki? Ndakukomeje. Amen. Bibiliya yatubwira ngo nuko none mwebwe musabe murahabwa, mushake murabona, mukomange murakingurirwa, kuko usabye arahabwa, n'ushatse ukomanze nawe ryo nihame. Ibyo ni ihame. Reka nkubwire icyo umwuka ari kumbwira nona. Ikintu usabye iminsi, ndumva ugiye kugihabwa mu biganza byawe. Hari ikintu numva Imana ishaka gukora. Hariho abantu musenze ariko musaba ko ari iki Imana yakora, mwabiryamyeho ntimwabivaho. Witegure, utegure umutima, utegure amaboko, Imana igiye kubikora ubireba. N'amaso yawe, n'umutima wawe, n'ubwenge bwawe, Imana igiye kubigukorera ureba. Washimira Imana ugakomera Imana yawe amashyi menshi. Amen. Icya kabiri, hariho ikirere numva uyu munsi.
Imana irashaka gukora ibintu bikomeye kuri wowe. Impamvu ya mbere, Imana irashaka kuba ubuhamya. Kuko ugomba kubishimwe kamemo, ugomba kubishimwe muri bene wanyu, ugomba kubishimwe muri karitsiye, ugomba kubishimwe mu rugo rwawe, ugomba kubishimwe, ugomba kubishimwe mu gihugu cyakubyaye, ugomba kubishimwe, ugomba kuba ishimwe. Bwana sifiwe. Intego ni ukuba ishimwe. Sinari mvuze byo guhamagarwa. Ubu sindi ishimwe none ushingiye uko twari tumeze cyagiye. Ubu ntimwashimira Imana ko Pastor Edward ataguye mu nzira akiri mu muhamagaro. Ntimwabishimira Imana. Icyo nicyo gikwiyega. Kubishimira Imana nibyo. Kuko Imana yarabikoze. Nubwo titurageraho aho dukwiriye kugera. Titurageraho. Ariko nibuze turi mu nzira. Ndashima Imana. Pastor Imana igu mugisha mumbobererwe n'umushumba kuri ruhande. Mfite umugisha uyu munsi dufite abashumba. Iteraniro ririmo abashumba ndarikunda riraryoha ribari mu mugisha aba n'abatambyi barasizwe. Niho badusabira umugisha niho badusengera. Humura turakorera Imana uyu munsi. Muri hano ngo tubasengere nta mutwaro wazanye urasubira nayo. Nta kigeragezo uri kurwana nacyo tutinginga Imana ngigira iki gikoraho. Humura urahukirira. Urahura ruhukira. Nicyo cyatumye Imana itegura abantu bakaza. Amena. Nyakira usubiremo ngo amena. Rero Imana itwibutsa guyibutsa. Kwibutsa. Amen. Hariho umuntu yemeye miliyoni 15 n'ibihumbi 700. Miliyoni 15 yazemeye yari muri Amerika. Arayemera ayemerera umuntu twari kumwe. Aramubwira ati ibyo bintu bitwaye miliyoni 15,700. Ejo bundi kuwa gatandatu twari tuvuganye nawe ari kuwa mbere. Araceceka kuwa gatandatu. Aramubwira ngo kuwa gatandatu azayamuha. Icyumweru cya mbere, icyumweru cya kabiri, icyumweru cya gatatu, ukwezi gushize arambwira ngo uziko wa muntu atari yampaye amafaranga miliyoni 15,700. Ndamubwira nti se dukora iki? Arambwira turabona ndakozwe n'isoni. Ndabwira nti reka dusenge. Dusenge isengesho tujya mu butaya ahantu. Turasenga. Ku mugoroba dusoje aramuhamagara. Aramubwira ngo ese ngo harya nari nakwemereye iki? Umva di, umva n'ukuri. Umva di. Ngo harya ntiduherutse kuvugana ukwezi gushize. Ngo harya twari twavuganye iki? Ati ntabwo wibuka ko wanyemereye miliyoni 15,700 kugira ngo njye muri ikibazo kituremerereye. Ati yo nona jya kuri we ndayohereza. Arara ageze kuri Western Union. Arara aho kuri konti. Kuki se twagiye kubwira Imana ngo mana uyu muntu yaravuze ariko yaracecetse. Twanze kwabikiragi. Ibyo yavuze nabikore. Ibyo yemeye nibyuzure. Ijuru rikora ku mutima we. Hari umuntu none ugomba gukorwa ku mutima arakorwaho. None arakorwa he? Nkorera kuri mwene se umubwire ngo hari umuntu Imana ishaka gukora ku mutima akumva ijwi ry'Imana ry'abasenze none. Akorweho. Subiramo ngo akorweho. Ongera ubisubiremo ngo akorweho. Zature akorweho. Kongere akorweho. Haleluya! Hari abantu bagomba gukorwa bafite umugisha wacu wawe wanjye bakorweho. Ni umunsi wo kugira ngo bagire gute bakorweho. Amen. Amen. Kandi iyo twasenze hariho umuntu ugihubuka. Hari umuntu uri kuri mbubutsi. Imana ikora ku mbubutsi. Imana izi guhubura umuntu. Hari umuntu Imana igomba gukoresha ahubutsi kuko nasenze navuze. Hari umuntu ugomba guhubuka akabikora akagira ibintu agira ute akora. Abikora ahubutsa ariko abikore. Yahubuka yagira gute yakorwaho arabikora. Nyakira uvuga ngo amena. Nyakira uvuga ngo amena. Nyakira uvuga ngo amena. Haguruka ku maguru yawe utara haleluya. Ongera uzamure haleluya. Ongera uzamure haleluya. Mani gumugisha icarira abadayimoni bose bakurwanya ubicarire bo katsindwa. Sike. Kivuga ati wa mwanzu ndwanya wenda kwicariye. Erega magambo twaturarakaze. Arakaze. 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 Amen. Amena.
Imana irashaka kuhinduka ishimwe. Ngana ku musozo. Bibiliya tubwiye ngo none ninde muri mwe. Mwumve soso. Ninde muri mwe umwana we yibyariye. Yamusaba umugati akamuha inzoka. Yamusaba igi akamuha sikoropiyo. Siko Yesu yivugiye. Yamusaba ikindi akamuha ikindi. Aravuga ngo none se ko muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi. Ko muzi kugurira abagabo banyu n'abagore banyu ibyiza kandi muri babi. Ko muzi kumenya shop nziza ibyiza aho biri Kigali Beneda irimo ibyiza. Perutse kujyana muri shop imwe hariya mu mujyi wa Kigali ninjiramo ikote rimwe rihagaze 700 800 ikote ryo kwambara. Irya macyari irimo ni 350 450 aho gutyo. Izagashuwashuwa za 250 ntizirimo. Ndababaza nti ntaryi ry'itanu. Ariko no kuri kose barasetse arabatanu ntaryi ry'itanu yaba. Murabyumva? Kandi nange numvaga ry'itanu ari menshi. Abantu rese ubundi ry'itanu yose. Barande arabati paste. Hano ntaryi ry'itanu. Icyakora do katajye hiryari. Kandi niba ntava hari kugira ngo ava hari yenda uzunguru kurebe iryo ushimurizane uramusanga nahagaze kugira ngo arakwirukaho arabantu bacuruza batavaho bari akubwira ati genda do genda genda katari yas genda hari atese hana amasogi saba ijya katari isogi sise nangaye ni 15 ntimana ndapfuye ntarya bibiri bati soho kujye hari hanze uje kureba hiryari murabyumva neza ati none se ishati hanigura ngati iyo ni iry'itanu ya makeya ni ya 75 ishati ati ya 75 ati cyangwa ikote n'iryo muri kuva ati no ishati none se nta ya 25 ati no hano ntizihari kata jya hirya hari ntavaho ari mwene data kandi ubwo kamera ziragukurikirana ntiwanyegeza na kamwe bakurigisa bakwereka kamera ziba zikuriho ego aho hari abagabo bagenda bakamanura batabajije abagore bamanura batabajije barahari bazi kubipanga neza bakabikora neza badaciririkanya nka ndori imane duhari ariko wenda nange ntawamenya nanze guceceka narabibonye sinzace ceka kugeza ubwo nange nzajya njyayo nkamanura ntagiye kudisikita n'abantu ukisenye ntamanura sindi umuragwa erega ndi umuragwa ibyo bintu byo guciririkanya no gumeza mbazi bya 20 n'ibya 15 ni kibazo cya kimirongo nakuriyemo ariho nkiri ariko ntacyo nagize umugisha narahabonye do nzajyayo manure ndabajije ino muyigo none se niba ndi umwana w'Imana ibyiza birankwiriye wowe kuki wumva urumuretwa erega ara utari wagera ukwiriye kwemera ntutuzi kandi turabyemererwa ni Yesu bivuga ko muzi guha abana banyu ibyiza muri babi so wo mwijuru data azaburate guha umwuka wera mbabwira ikintu cyanyuma gikomeye muri isi guhabwa umwuka wera nicyo kintu batagura muri shop nicyo kintu badahaha ntibakigura nta mafaranga ugitangaho ngo bikunde yavuze igikomeye kuko ibindi byose biroroshye aravuga ngo umwuka wera nta mupasteur utanga umwuka wera nta apotre utanga umwuka wera nta profete utanga umwuka wera atangwa n'iki n'Imana ntaduka wagura mu umwuka wera yewe ku isi yose nta shop ihari y'umwuka wera avuga igikomeye kugira ngo ibyoroshye mwumve ko byoroshye amen hari ikintu numva uravuga uraceceka oya turakorana n'abantu babyemera uravuga uraceceka online mudukurikiye muravuga muraceceka ibintu nibide wade guceceka cyangwa kuvuga iyo ucecetse iraceceka iyo uvuze iravuga iyo uvuze irakora iyo uvuze iraza iyo uyihamagaye iritaba yaravuze ngo ntiri kure y'umuntu wari we wese uyihamagarira mwitaba uyishaka arayibona yaravuze ngo njyewe ndi uwiteka ndi Imana ishakwa ikabonwa iyo mwaje gushaka murayibona iyo mwaje gushaka murayibona murayibona yewe papa urabonwa uyu mugoro turakubona aya masaha turakubona none ni umunsi wo kubonwa
ndakumva hafi yanjye ndakumva uzengurutse iteraniro ndakumva imbaraga ziri hagati muri twe tugukomeye maze tukwakira urahari mwami wanjye urahari haleluya haleluya ni imana ishakwa ikabonwa nkorera kuri mwene data ngo none turayibona uyu ni umunsi wo kuyibona turayibona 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 iyee turayibona imana yacu ni imana ishakwa ikabonwa sinjya mbabwira nagiye kwishaka na madamu tuyamwe amasasu hari mu myaka za corona na covid nukuri twari twihebye nta dufaranga nta hari igihe umuntu abari nta uri kugendera ku ijanti ijanti murayizi ijanti ni ijanti y'imodoka ijanti ya moto ijanti y'igare ka kandi ka shambulayeri y'imbere uri kugenda uvuga ati ndakandagira inyanya zikameneka ndakandagira induru zikavuga ukagendera ku ijanti uri kugendera ku ijanti uba woroshye iyo umugore akubajije ngo turarye iki uroroha uroroha habaho iminsi abagabo boroha akajya areba neza nk'amadamu hari igihe iminsi ijya yoroshya abagabo iminsi ijya yoroshya abagabo bakoro akajya avuga ati rega sheri ibintu byarakomeye mbabarire reka narananiwe iyo wananiwe hari igihe uca bugufi imbere y'umugore kuko ubizi ko wananiwe ibyo bihe byari bitugoye twikubita hepfo hariya turasenga imana irambwira ngo nimugoroba murabona amadolari nimugoroba mbivuga saa kumi bishyira saa kumi n'imwe ni ukuri uwo mugoroba twarayabonye amadolari turayabona mwebwe mumenyereye ko imana ivuga igasoza itinze turi mu minsi imana ishaka kugukorera ako maze iminsi bibwira abantu uri mu minsi imana ishaka kukwiyereka ko apanejo ako kanya anyakire mukavuga ngo amen bibiliya ivuga ngo rero niba imana ibasha gutanga ibyo icyo yakwima ni iki mbariza ngo warasenze uburiki warasenze uburiki ubwo koko warasenze uburiki erega ikibazo cyawe nicyo ubona uba ufite ikibazo kimwe cyo kuvuga ngo ariko mana waratinze ikibazo cy'uko ubona ko yatinze ni ikibazo cy'uwowe mirebere yawe nukuri imana ntiyatinze pe ntiyatinze wowe ishobora gukora ibintu ugahita wowe uvuga ngo ndihanye menye ko utatinze kuko ingano y'ibyo imana ikora ishobora kubikusanya iminsi uvuga ko yatinzemo yabigukorera ukavuza induru ukagira ubuhamya bw'imyaka n'ibihe amen humura ntiyatinze korera kuri uwo muntu umubwire ngo ntiyatinze amen ntabwo yatinze none urakira iyo ndwara amen amen mu minsi yashize ariko Soranje yaje sora ngwino hano Soranje aherutse kunyura hano yavuye Rusizi Soranje muri bukanyura hano Soranje yavuye Rusizi turashima Imana yamukije kanseri yanyuze hano ajya za Butaro uyu munsi ni muzima nta kanseri afite turashima Imana ngwino ma ni mushiki wacu wayavuye Rusizi turashima Imana yamukije kanseri ese mwayishimira umunsi yari hano yaranganije arambwira ati ndihebye mfite umutima ubabaye n'ubwoba bwinshi ko iyi kanseri ishobora kunyica ndamubwira nti ntabwo azapfa iyi ndwara igomba kurangirira hano nta no kurira indege turashima Imana ni muzima bihamye babwire ushima Imana humura ngwino yiziri ni muzima arashima iyo mbabwira ngo Imana ikiza kanseri tutazengurutse ibihugu hari igihe abazengurutse avuga ati ntabwo bibaho mbabwize ukuri Imana yakora ko kanya mwari muzi ko bishoboka shima Imana ma shima Imana
Imana ni nziza ibihe. Imana ni nziza ibihe. Imana ni nziza ibihe. Turayishimira. Ntabwo byoroha kuvuga ishimwe ryawe, ariko ararivuga. Ni ukuri yaramukijije. Abaganga bamuhaye ibisubizo baramubwira ati uri normali itaye. Uri usimye. Turayishimira. Reka komera umutima bivuge. Reka komera umutima bivuge. Hallelujah! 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 Mushumba arakoze. Sa arantunguye ntabwo ari wo munsi nateguye wo gushima. Kuko sinzi n'amagambo nabona nabivugamo. Nari mperutse aha ngaha nyifite, ako ntabwo rero nyimaranye igihe. Shumba aransengera arambwira ati nusubira kwa muganga bazakubwira ko nta kibazo ufite. Ntabwo rero numva nabona ukuntu mbivuga, ariko Imana yacu irakora kandi irashoboye. Hari uko nateguye nzayishimamo atari uyu munsi, ariko ni ukuri. Nimuhumure, dufite Imana. Ibibazo ni byinshi, bitugenza ni byinshi, bituzunguza ni byinshi, ibyo duhura nabyo ni byinshi, ariko umuntu wamenye Imana wese uri hano, Imana nta kintu na kimwe idashobora, kandi n'ibindi zabishobora. Mwimpere Imana icyubahiro. Beneda, Imana ni nziza. Yavuye Rusizi araza. Kuva Rusizi kugera hano kugira ngo agere mu iteraniro kugi aba yarayagenda. Intambwe utera ujya gushaka Imana, niyo ntambwe Imana izamo kugira ngo igusubize. Imana ntizagusanga mu buriri, izagusaba guhaguruka. Haruherutse kumbaza arambaza ngo kuki ngo niba mukora ibitangaza ngo Imana yagiye gukiza abarwayi bari mu bitaro. Muzakurikirana amateka kuva kera evangelization, abantu bajya kubwiriza ubutumwa mu bitaro bagasengera abarwayi, bamwe bagakira abandi bagapfa. Ye biri claire, Yesu yaje ku isi ari byose, ariko ntiyazuye bose. Yaje ku isi akora ibitangaza niko ntiyabikoreye bose. Ntimukajajinga imikorere y'Imana mushingiye ku bintu bigufi. Kubango ariko ngo ko musengera abantu bagakira ngo mwagiye mu bitaro. Uyu muntu uza hano aje imbere y'Imana ishobora kumukiza, ariko itantuma ngo njye mu bitaro ikambwira ngo ariko uyijyanye aha ni mu nzu y'iki, ariko mu bitaro si mu nzu y'Imana. Situzi impamvu Imana ibikora gutyo. Tugira ivuga butumwa rijyayo, tugira n'abantu bahorayo. Yewe ngira ngo nawe uri mu itsinda rijyaba n'ibyo kuryana n'abashyira, ariko arabo mwasengye barakirane n'abamwasengye barapfa. Biri kreere. Ni wabaza Imana ngo kubera iki? Inubumana bwayo. Inubumana bwayo. Hari ibintu tujya tubazwa tutazasubiza. Kubera ko Imana igira imikorere yayo idashingiye ku mikorere yanjye. Nicyo gituma iyo ndi hano singe ni Imana. Ni nayo mpamvu mvuga Imana. Nibyo nkora ndabikora ku bw'Imana. Nibyo duhanura ni ku bw'Imana. Imana ikwiriye guhabwa icyubahiro kuruta uko tubitekereza. Reka tuyongere amashyi yakijije Solange. Amen. Bibiliya yatubwiye ngo ntuceceke, ntutuzi. Ni kosa rikomeye guceceka abanzi bawe bagwiriye. Ni kosa rikomeye iyo ucecekasha ukigumira Rusizi. Wenda uyu munsi abakirukanka, wenda ari hari kakirwaye. Ariko kuva Rusizi akaza, kandi nitwari tuziranye no. Twamenyanye uwo munsi, nibwo namumenye. Kuva icyo giye kugera none, ambereye mushiki wanjye, mubereye musaza.
kandi koko utamufashe ngo umusengere erega nicyo ngira umutwaro w'abantu nicyo kintu kindaza inshinga nicyo ntekereza iyo babaye numva mbabaye wishimye ndanezerwa dore niwo mutima wanjye abenshi ndaba hari nabo njyampa message hari nabo noherereza benshi nkabasengera ndabizi uwo mutwaro ufite imana izawumbera ingororano kuko umutwaro wanjye n'abantu iyo mwishimye ndishimye hari ikintu kikubabaje shaka ko imana irakora iragikoraho nyakira uvuga ngo iragikoraho haleluya iragikoraho bibiri tubwira Dawidi yari umuhanga yaravuga ati imana ntuceceke none ndinginga imana nayo nticeceke ubwo mwanze guceceka nayo nticeceke ubwo mwanze gutuza nayo ntituze ubwo wahagurutse n'urugo rwawe ukavuga ngo mana mpagurutse mu rugo rwanjye ndaruhagararira mpagarariye umuryango wanjye ndawuhagararira nayo nticeceke aho hantu nticeceke aho hantu ikeneye nticeceke mu kazi nticeceke aho hantu kwa muganga nticeceke muri abo bantu usengera nticeceke imana yawe yegu ceceka nibyo ryari isengesho rya Dawidi muri Zaburi ya 35 reka mpasome gatoya Zaburi ya 35 mana ntuceceke kubanzi banjye ntuceceke kubandoga ntuceceke kubifuza ko njya mu kuzimu ntuceceke imana yawe nticeceke kuko icyago cyawe nicyo cyifuzo cy'umwanzi wawe kugira ibyago ariko ishimwe ryawe ni umubabaro n'agahinda w'umwanzi wawe kandi araharara kwangara kurwanya ariko imana irakora icyo twita ikinyuranyo ntabwo habaho icy'umwanzi ashaka harabaho icy'imana shaka komera imana yawe amashyi menshi haleluya Zaburi ya 35 ku murongo wa 21 nsoza nsengi kuko batavuga iby'amahoro ahubwo bajya inama yo gushaka ibyo bambeshyera babeshyera abatuza bo mu gihugu banyasamiye cyane baravuga bati aha amaso yacu yarabibonye twarabibonye kagiye kumwara twarabibonye kagomba gupfa twarabibonye kagiye gukorwa n'isoni buriya ari abantu bafite za radari z'imyuka mibi ku buryo bamenye ikirere cyawe iyo wabonye niyo wabuze barabimenye rero ari abantu baragurisha imitwe atari umwuka w'imana hari n'abaraguza bakoresheje ubupfumu bajya bamanipira ubuzima bwanyu bakabukurikirana bakabumenya babonye ibihurimo ariko umva Dawidi uko atanga igisubizo imana yawe nayo yarabi aho niho ruzingi ibyakubayeho intambara uri kurwana ibihuri gucamo induru ziraho hantu amarirurira ukubona byasamye hari ababibonye ariko data nawe yabibonye korera kuri mwene so ngo imana yawe yabibonye we haleluya yabibonye hari ugira abantu bakwanga mu kazi bakakwanga bakajya ucaho bakureba uca mu kazi ngo atarekira tambutse yarabibonye nayo ngo tuzamwirukanisha yarabibonye umva igisubizo mana ntuceceke uwiteka warabibonye ntuceceke mwambi ntumbe kure haleluya ivurugute ukangukire kuncira urubanza rw'ibyanjye mana yanjye we mwami wanjye uwiteka mana yanjye uncira urubanza rukwiriye gukiranuka kwawe be kunyishima hejuru be kwibwira bati aha nicyo twashakaga kari cyo kiba umva di ngo nicyo nyine bashakaga ukumeze ngo nibyo bashakaga ariko umva ikinyuranyo imana nayo ifite ibyo ishaka hirya y'ibyo bashaka imana nayo ifite ibyo ishaka hirya yayo magambo imana nayo izi ijambo iravuga induru zigahagarara amagambo agahagarara kukunegura bigahagarara nyakira uvuge ngo amena
Uwiteka mana yanjye uncira urubanza rukwiriye gukiranuka kwawe be kunyishima hejuru be kwibwira bati aha nicyo twashakaga bavuge bati tumumire bunguri abishimira ibyago byanjye bakorwe niki bamwarane uko bafatikanije nta mware wenyine na wa wundi bafatanije na wa wundi bakorana nurya bagendana nurya nyine bakorana igitaramo bamwarane bamwarane Noya niba wanze kubyakira ngenda byatura bamwarane Erega ngubwiza ukuri batamwaranye umwe yamwara undagasigara ari umunyembaraga amubwira ati komera ntumwara ndakuramira ariko bamware bose uko nyine bameze kwa bamware kwa kubamware wese ntubazi bamware Erega iyo bakunegura nawe hari ibyuzi bamwarane Ryatsinda ryo kukunegura no kukuvuga no kukubeshyera bamwarane bamware bamwarane Erega Imana izi abajya bajya mu nguni kukuvuga no kugusebya no kukubeshyera no kuguhimbira no kuvuga ibinyoma no kugira ngo bagucukurire urwobo ngo barebe ko bazagukuraho uri indebe wahawe n'Imana ntuyakwa n'amagambo nongeye kubisubiramo bamwarane bamwarane zati bamwarane bamwarane Nindi uteye haleluya kamzumva di. Amen. Bamwarane. Njya ntangara cyane iyo abantu bakwibeshyaho bakibwira ko ibyo bibwira ari byo Imana yibwira. No. Ibyo Imana yibwira kuri wowe ni ibyiza si bibi. Nubwo babibwira ibibi ariko yibwira ibyiza kuri wowe. Umva rero muri message kugira ngo umenye ko Imana iciye agasuzuguro iciye agasomborotso bagiye kumwara na uko bahuje inama bamwarane uko bahuje imigambi bamwarane uko bahuje ibitekerezo bamwarane uko bahuje amaboko bagira gute bamwarane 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 Nyakira bamwarane Uzakire bamwarane Mwizina ryande rya Yesu Mana ntuceceke Ibyo bavuga urabizi kandi ibyo babonye nawe warabibonye Ariko be kwibwira ko ibyo batekereza ari byo bizaba Kubwiza ukuri sha ntuzasubira ku isambu byararangiye ntuzasubira hasi ikuzamura iteguye amababa yo kukuramira sha siko bizaba kubategereza uwiteka ngo kiretse abava mu isezerano ari nta mpamvu bibiliya iravanga ariko abantu bazi imana yabo bo bazakomera nibamara gukomera bakora iby'iki bakora iby'ubutware igihe cyageze ngo ukorane n'imana bo bazamwarana bo bazamwarana bazacemererwa bazacurika imitwe mu maguru bazumirwa bazatangara kuko imana yawe irakuramiye irakusamuye irakusahuye irakuramiye irakubatse iragufashe ifashe ukuboko kwawe nyakira utere haleluya we bamwarane na bene wabo ega burara abazimu bagira bene wabo mwahamagara mugenzi we ngo wakabonye ngo ka postinze bamwarane none umva nkubwire tabgurana posting ugiye gupostinga none ugiye gupostinga Rekanongere nkubwire none mvuge akari ku mutima ugiye gupostinga ubuhamya ibihamya Nina muntu unyumvisha tera haleluya Wari wa postinga se karikaba ahubwo kagiye kuba on ugiye gupostinga kugeza ubwinduru zizajya zipfira muri bo mutuduzeni
bakareba ati ya postinzi akwiriye gupostinga koko kubera iki afite ubuhamya n'ibihamya ninde watanga abandi gaterana buriya ko ntacyo bitwaye di bana bimwe kubwiza ukuri imana yambwiye ngo igukuye mu bihe bibi igiye kugushyira mu bihe byiza by'amashimwe igukuye mu bihe bibi igiye kugushyira mu bihe byiza by'amashi korera kuri mwene se umubwire ngo amashimwe imana yayateguye reka ubwoba reka kwiheba reka kwiheba kwiheba ufite nuko iki kurara udasinziriye kandi Yesu yaratsinze yewe mwana w'umuntu kibodi kibodi kwiheba ufite we kwiheba ufite nuko iki kurara udasinziriye haguruka ku maguru yawe Yesu yaratsinze yewe mwana w'umuntu Yesu nakubahora worship worship team worship come on Yesu nakubohora Yesu nakubohora